Turi kumwe, turagendana neza Icyenda cyane. yonyine. Abakinnyi batatu. Abakinnyi batatu nibo bahamagawe ubu ngubu, babiri bamaze kugera kuri ofisi ya APR. Kimihurura. Ubwo biranashoboka ko Umwembe bazasigaye rwose. umwe bagenda gahoro, n'ejo hagira abandi. Ubwo uwo mwe n'ubwo ntaramwumva, wasanga yagize ka jamu, ari muri ka jamu. Cyangwa atariyakira. Ari nabyo, hari igihe burya iyo bakwirukanye ubanza Yaba tubwira ndetse nkubwira ushobora kuba yatinze. Bazi Tangira. bazi icyo bagiye. Umukinnyi wa mbere wahamagawe kuri telefone bamubwira bati: "Ngwino Kimihurura kuri ofisi Ndabakeka. Gitima. tugire ibyo tuganira." Ariko nta byo kuganira bindi bihari, ni ukumumenyesha yuko atazakomezanya na APR. Bari birasinye. Akomoka mu gihugu cya Mali, yitwa Mahamadou Lamine Ba. Byari bikwiye. Yahamagawe kuri ofisi kugira ngo ashyikirizwe urwandiko rwe, ashimirwe imyaka 2 amaze aha serivisi Kandi we APR we Football Club. yanahageze. Mu Gifaransa cyinshi rwose. Ubwo niko bamubwiye Leonida, bamubwiye ngo iki? Au revoir. Oya, bamuhamagara. Nicolas niyibutsa abantu Sefu Jana. uwitwa Lamine Ba Yes. uwo ari we. Je viens. Lamine Ba yagize umwaka mwiza akigera mu Rwanda. Umukinnyi wa kabiri wahamagawe muri iki gitondo kugira ngo ajye kuri ofisi ya APR ashyikirizwe urwandiko rwo kumushimira serivisi yahaye APR mu gihe cy'imyaka 2, kutoka Senegal, Aliou Souane, myugariro utarigeze ukina rwose nk'uko Ntabwo abakunzi yigeze ba APR. ahirwa. Ntabwo yigeze ahirwa pe. Kandi yatanzweho akavagari. Akavagari kenshi rwose. Aliou Souane yatanzweho amafaranga menshi. Ashobora kuba Amafaranga nawe menshi. ahubwo waguzwe amafaranga menshi. Bavuga ngo miliyoni niba ari 150. Na 50 hari ntiyazageramo. Eh. Ariko urumva ayo mafaranga yida nashyiramo ifoto y'abantu bamwibuke. Aliou Souane nawe abantu bagomba kumwibuka kubera yuko Nicolas aba ari tayari cyane, agahita atangariza abantu bakibuka Souane Ariko uwo ari nk'ubu we. ntiyaguma ino, hakaba nk'ikipe imukabukira cumi Urashaka n'eshanu kumujyana muri Rayon Sport? Yayemera se amafaranga? Ariko ngewe buriya ngacibanga Yemera se, ngoye nahita yakoze mfata. iki? Yakwemera se? Yakoze Ahubwo iki? se Ahubwo se yanyanga akajya muri za Sunrise. Yakwata. Asubire iwabo muri Umukinnyi wa gatatu wahamagawe kugira ngo ashimirwe serivisi yahaye APR mu gihe cy'imyaka yari amaze yitwa Mamadou Sy. Uyu niwe wakerewe, kwiyakira Umukinnyi byamunaniye. wakundwaga n'abafana b'ikipe ya APR. Nawe yabakunda. Nawe uyu niwo munsi agiye gushyikirizwa ibaruwa kugira ngo atandukane n'ikipe ya APR. Ejo bundi interview nakoranye nawe yavuze ngo kihitima kuba yumvise Mamadou Sy. Yaravuze ngo ngo nanabyumvise no mu itangazamakuru ngo bavuga ko amasezerano yanjye yarangiye, ati nibyo koko. Ati sinzi aho babikuye, ati nibyo koko amasezerano yanjye yarangiye uyu mwaka. Bamubaza ati se niba azahaguma, aravuga ati ntabwo mbizi, ati ariko birasa nkaho ntazakomeza. Yari Ariko abyiteguye. Mamadou Sy we nari gupfa guhengekerereza. Abo nibo bakinnyi batatu bagiye gushyikirizwa release letter. Kuki ubashishikariza guhengekereza wazanye udahengekereza? Erega abakinnyi muri iki gihe, kubona umukinnyi birakomeye ita. Ah, Abantu Mamadou Sy. bibwira ngo kurecruita ni ibintu byo Mamadou Sy, ah. nubwo tuba tuvuga ngo iki ni iki. Abakinnyi barabuze wa muntu. Abakinnyi barabuze, niba akina ku 9, njyewe mba mvuga ko napfa guhengekerereza. Mamadou Sy buriya nicyo wari uvuze nyine, ni umukinnyi bo ntabwo nyine yatsinze ngo bimuriremo nk'uko twabonye Watara ngo azaterekemo, ariko ku myaka ye n'uburyo twapfa twabonaga uburyo akina. Ariko nawe ntabwo yabonye umwanya ungana n'uwa Watara. Nanone Nabyo icyo ni abantu bajye ikindi. babimenya. Njyewe impande Ikindi. zose nzirebaho. Ntabwo yabonye umwanya ungana Oya, n'uwa nuko Watara. tumubona wenda kuko erega Afurika yose turayizi, tureba Champions League, tureba Confederation, wenda sinzi APR wasanga yarabonye indi mari kumurusha umukinnyi wundi uruhare, wenda akasaba bakabimwemerera. Ariko Njyewe nkurikije uko abakinnyi babuze, Mamadou Sy, keretse niba ari ya myitwarire yo mu bagore. Ayirusha ndi? Hmm? Ayirusha nde ibyo byihorere. Keretse bibaye ari ibyo, ariko wahengeye. Cyangwa Abakinnyi rega barabuze. ushobora no gusanga na Mamadou Sy nawe yifuzaga gutandukana na Oya, APR. ariko yarasoje, si yarasoje hitima? Nyine nawe atari intéressé yo kongera kuko nta mwanya abona wo Ariko hari igihe gukina. uba uri no muri wibaza icyo uri bukore kikakuyobera hitimana. Umuntu wenda wamuguze miliyoni 100 ni urugero, amasezerano ye akarangira ubona akwiriye Abafana 20. ba APR nabo barakabya ngo wirukane Mamadou Sy ngo wakirukana Togi. Uwo muntu ninde ukoze amakosa? Kuri YouTube Togi. nanjye nabonye. Abafana baba bafite uko bo babona ibintu. Urumva amasezerano ye akarangira wanamutanzeho 100, ukabona akwiriye 20. Kandi se ninsubira kugira ngo tuganire yongere amasezerano, Rwose. ndamubwira 30. Naramuguze 100. Naramuguze 100. Avuye akanara. Mbona ibipapuro byanjye baramuguze 100, mugahitamo ko mutandukana nabyo. Icyo kintu cyo muragitekereza? Harya yari avuye muri Nouakchott King. Umuntu wamuguze 150,000 by'amadolari, ariko arangije amasezerano ubona n'20,000 atabikwiye. Gusa isoko APR twizera ko noneho- Nujya gutekereza ko mwongera amasezerano, uramubwira angahe? Iri naryo ni ihurizo, sinzi niba muritekerezaho. Oya, birumvikana ibyo uri kuvuga. Birumvikana pe, kuko iyo umukinnyi umuguze washaka kumwongera, hari igihe agaciro kaba kagize gutyo. Karagabanyutse kera kera kera. Ubu ikipe zisigaye zigura abakinnyi, Rayon Sport ikagura umukinnyi ku buryo ninamwirukana no muri Sunrise atakinamo. Nacyo ni ikibazo gikomeye cyane. Ubu Rayon Sport yakabaye ivuga iti: "Ah, aba bakinnyi wajya kubarebara." Irajya kubareba kandi isanga bakina nk'abo ifite Lamine Ba, ntaho hatandukaniye na Kitoga, cyangwa se ahubwo na Kitoga amurusha. Icyo gihe ukavuga uti, nta kindi ni ukugenda. Ubundi kera umukinnyi wavuga muri APR, Rayon Sport yaramwifuzaga cyangwa se Kiyovu ikamwifuza, ariko uwo mukinnyi arava muri APR ukabona no muri za Kiyovu atakinamo. Abaraperi barakabya ukuntu bakunda amadusi, wagira ngo yabatsindiye nk'ibitego 20 muri iyi saison. Oya, afite igikundiro. Hari abantu, hari ukuntu umuntu agira igikundi, abantu bakamukunda nta n'icyo yakoze. Kandi ko byari bimeze, uzi ko bajyaga bamwishyirira mu Ibyo kibuga, bibaho. bakahamagara umutoza bati: "Turamushakamo," nawe umutoza nawe akabumvira, agahita Ariko amushyiramo. icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane. Amakipe nayo ni muri kwiga. Ni ibintu bibiri. Icya mbere cyo kuri Mamadou Sy, wenda nawe biri muri avantage uwo mu kipe adashyira nanone akiri mutoya, ko ntabwo ari mukuru buriya. Mamadou Sy ni muto pe, unamureba mu maso ni muto, nawe yahitamo kwigendera. Ngewe nibutse abakinnyi kera amakipe yaguraga. Kera umukinnyi avuga muri APR, ndabyibuka, Rayon yazanye Bogota. Bogota ava muri Rayon ajya muri APR. Bogota arajya kutaragurika, agaruka muri Kiyovu. Ariko ukabona n'ubundi aracyafite ibyo yakofaringa ikipe yagiyemo. None se ntumwibuka ari umusaza? Yagiye No za muri Kongo Musanze. turamubura, agaruka ajya muri Muhanga. Umukinnyi w'iki gihe Yarabuze, APR ariko aza iramwirukana. acenga APR abantu. iramwirukana, ukabona ntacyo yakofaringa ikipe yagiyemo. Rayon Sport ikirukana umukinnyi yari yaguze, ukabona ntacyo yakofaringa Etoile de l'Est. Ariko byize kuvuga ngo Mamadou Sy ngo azamira amushaka Ibyo bintu cyangwa ko ari kumwongerera agaciro. Oya, byaravuzwe. Wa mugani- Yanagiye ni Dar es Salaam. Wa mugani- N'ubu ngubu biriho. N'ubu biravugwa, kandi uzi ko byavuga ko ari uyu mutoza. Njyewe rero nicyo kimbabaza muri iyo W'umukongomani. migurire y'amakipe. Ariko wa mugani wahita tubarize abantu bari kujya ku biro. Nta munyarwanda urimo se? Nimba na Tarebu yahageze, kuko nawe Tarebo se umuntu Tarebo se uramushaka iki? Tarebo nawe akeneye kujyayo byihutirwa Uzi imigabo mbere n'imigabane? y'abo bose. Keretse Harakwiye najyayo kujyayo Tarebu. ahabwa amasezerano, ahabwa amafaranga yo kugura abandi bakinnyi. Uzi imigabo n'imigambi yatangaje wundi kuri Messi, ukuntu agiye kubaka ikipe, ariko idaha n'inshingano bamuhaye. Baragira bati nawe yinageyo bamukabukire bya Mbese gipapuro. Ida, abafana ba APR ntabwo bashaka Tarebo? Ntawe umushaka uretse n'abareba niba bamushaka. Abareba bose bamubaza iki? Abari ahubwo bakabaye bamushaka, bavuga bati: "Guma aha twiyubake, twabonye n'ubundi twazakandiraho, guma aha twiyubake tuzagutsibure." Hitsi gushyiviza iki? Ya, ubwo rero icyo mwamenya rwose nicyo twari tubuze. Ariko Lamine Ba na Suwane bo ngewe nta no kwirwa mbaririza. Oya, byacaga amarenga. Mamadou Sy, Lamine Ba, Suwane, hasta la vista muri APR.